Hari abaturage bivuriza kuri mituelle de santé na RAMA biganjemo abafite indwara zidakira bavuga ko ngo bakomerewe no kuba hari imiti bandikirwa ariko za farumasi zikayibima ngo kuko ngo baba barayiranguye ibahenze. Ni inkuru twateguriwe na Jean Paul Turatsinze. Bitaro bya Muhima ahavurirwa abaturage baturutse impande zose z'umujyi wa Kigali ndetse no mu nkengero. Bamwe mu baturage bavuga ko yuje kwa muganga muganga kwandikira imiti ufite ubwisungane mu kwivuza cyangwa se RAMA hari giye bakohereza kujya kugura iyo miti muri za farumasi rimwe na rimwe farumasi bakakubwira ko uwo muti mituweli itawishyura cyangwa RAMA itawishyura. Ibi rero bigira ingaruka kuri uwo muturage cyane cyane noneho n'ababandi bafite uburwayi budakira kuko amikoro yabo usanga ari make barifuza ko iki kibazo cyabo cyasuzumwe. Urugero nkanjye nkoresha assurance ya RAMA ukajya muri farumasi bakagira ngo iyi miti ntabwo RAMA iyishyura ngo turayishyurira ijana ku ijana kandi mu by'ukuri wareba n'amafaranga wishyuye nta nubwo ari menshi cyane ukibaza impamvu assurance ibitayishyura kumva ni ikibazo. Turifuza rero ko badufasha imiti yose dukeneye tukajya tuyihabwa kuko rimwe na rimwe usanga tugura n'imiti itariyo kubera ko twasanze assurance itayishyura twagera kwa muganga bakadusuzuma bamara kudusuzuma imiti igomba kukuvura bakakubwira ngo ugende muri farumasi ugiye kwigurira bakaguha ibinini ibyo ngibyo baduha nibiriya ugera muri farumasi waba ugiye kubigura ukumva ngo ikinini kimwe kiragurishana ikindi kiragura se nkani gutyo gutyo ariko ibinini bihenze ntago bajya babiduha. Ngo nazanye umubyeyi maje kumugeza hangaha ngiye kurushaka imiti banca amafaranga 2023 na bitatu na magana n'utundi duceri nibo kumubare amaje kuyanca ndababwira nti ngiye mu bushobozi mfite sinayabona. Imbogamizi igiye kwa muganga uzi ko watanze mituweli wagira bakaguha ko imiti nayo ihari biguca intege bikumva ukumva ko gutanga mituweli nta kamaro bigufite kanini nk'uko barayitanze uvuga ko izakuvuza. Ubwo nabyo bikatugiraho ingaruka ku burwayi bwacu kuko hari abatabasha kubona ubwo bushobozi bwo kugura iyo miti hanze cyangwa se wenda wanabubona ukabubona bitinze wagombye gushakisha. Turi mu bubiko bw'imwe muri farumasi zicuruza imiti hirya no hino mu gihugu aho hari imiti y'ubwoko butandukanye. Abahanga mu by'imiti ari nabo bayandikira abarwayi bagaragaza ko kuba hari abarwayi baza kwivuza ntibahabwe imiti biterwa n'uko uwo muti uba utari ku rutonde rw'ibwishingirwa na RSSB cyangwa se uwo muti bakaba bawimana bitewe n'uko uhenze ugeranyije n'uko bawuranguye ku masoko mpuzamahanga. Uko ushobora gusanga uwo muti n'ubwo utari kuri liste mu gihugu ushobora kuwabona hari ugasanga umurwayi ntabwo awubonye kandi mu gihugu hari kubera ko wenda utari kuri liste ya RSSB. Ni uko rero bagira flexibility mu gushyiraho imiti ntihabeho kugorana ndetse imiti yose iba iri ku isoko ikaba yashyirwa kuri iyo liste wenda bakaba baspesifike mu bandi iyo miti ariko imiti yose iri disponible mu gihugu ikaba yahabwa abishingirwa na RSSB. Twe tugategereza igihe n'ubundi bazongera guhindurira ibiciro nyuma y'ayo mezi atandatu. Ubwo rero iyo umurwayi aje agasanga umuti urahenze bitewe n'uko nawuranguye icyo gihe bimugiraho ingaruka shobora kuba nawe umuha cyangwa singumwe bitewe n'uburyo mfite stock nini nararanguye neza icyo gihe umuti umuntu arawutanga ariko nk'iyo wawuranguye ku mafaranga usanga yikubye kabiri inshuro y'uko ubwishingizi butangira umva ntago wawutanga. Ubuyobozi bw'ikigo cy'igihugu cy'ubwiteganyirize RSSB bwatangaje ko buri kuvugurura urutonde rw'imiti yishingirwa mu rwego rwo kugira ngo abaturage bakenera imiti bayibone kandi yishingiwe mu rwego rwo kunoza serivisi nk'uko bisobanurwa na Alexis Rurisa umuyobozi muri RSSB. Uri gusuzuma byaba ari ibikorwa byo muri laboratwari byaba ari byo guca mu cyuma ari radiografi ari scanner ari na biriya byitwa MRI ibyo byose kugeza umurabizi ko yaba ari mituweli yaba ari RAMA byose birishyurwa. None iyo bigeze ku miti niho bitandukaniraho gato kubera ko hari imiti imwe yishyurwa wenda n'indi itarabasha kwishyurwa ariho rero urwo rutonde ruvugururwa buri gihe rwari kwa kuvugururwa muri Nzeri 2022 imiti yari iriho iva kuri 1887 bikaba igeze ku 1400 kandi harimo na gahunda yo gukomeza kuvugurura hiyongeramo indi miti itari iriho. Ntago nahita nemeza wenda ngo bizarangira igihe kiniki ariko nkurikije uko ibiganiro biri kugenda uko ari RSSB ari Minisiteri y'Ubuzima ari no kuganira n'abaganga bavura bigenda umuntu yakwizeza yuko bizarangira mu gihe cya vuba.
Buri mezi atandatu ikigo cy'igihugu cy'ubwiteganyirize RSSB kivugurura ibiciro by'imiti cyishingira. Gusa hari n'abarwayi bajya muri farumasi bagasanga hari imiti yishingiwe ariko bagasabwa kongeraho amafaranga atari ku bwishingizi. Jean Paul Turatsinze, I Kigali.